reka twongere tubahe ikaze muri showbiz trend. Uyu munsi ni ku wa gatanu ku itariki ya 25 ukwezi kuracyari kwa kundi nyine n'umwaka kuracyari wa wundi. Jacobin, aramutse gute? Aramutse neza. Meze fresh. Ni Friday na swag nyinshi nyine. Friday. Eh, icyumweru kiba kiri kugana ku musozo n'ukwezi kuri kurangira. Kwezi kuri kurangira icyumweru. Bishatse kuvuga iki? Eh, nyine bishatse kuvuga ko kwezi kurangiye gusigaje iminsi. Eh, kugiye kurangira ariko kwezi gutaha kuzaba ari ukwezi kwiza kuri njyewe. Eh, abintu bizabe kwezi kwiza. Yes. Katubahe ikaze rero mwese aho muherereye hirya no hino, namwe turizera ko mwatangiye kujya muri mood ya weekend kubera ko na amasaha makeya gusabura tugiye twinjira muri weekend tayari, ariko gahunda nyine no gutaha saa moya. Nako no gutaha saa 12 saa moya tukaba turi mu rugo. Eh, nje ngiye kukubwira gahunda ntago ari gutaha saa moya, ahubwo gahunda ni ukuba saa moya zigusanga mu rugo. Eh, yes. Ari mu nzira no ku muryango buryo ngo iyo ubaye uhari bakagusanga. Wabihanirwa. Ura ujya muri stade da. Yes, ni uko bisanzwe nyine, reka duhere kuri cut of the day. Ahubwo uyu munsi no tunabafitiye ibintu bya fresh cyane kwa kari weekend. Mu kanya tugiye kuvugana na Melody, turavugana n'umutipe ugira imitoma wa mbere hari ku isi. Ararenze man. Numvise imitoma agira. Numusizi w'umunyarwanda. Numusizi w'umunyarwanda ariko ubikora ibintu bikakurenga. Dufite aba miss ba Nyampinga bareba bambitswe amakamba. Dufite urutonde rw'abahanzi bayoboye kuri YouTube ku mugabane wa Afrika n'andi makuru menshi tugiye kuza kubagezaho. Nkuko bisanzwe, reka duhere kuri cut of the day, tujye tugaruka n'ubutumwa bwa chap chap, ubundi tujye twimanukira nibyo byamamaye byose nari nkubwiye. Cut of the day y'uyu munsi iravuga ngo difference between success and fail depends on what we decide to do with the 24 hours in our day. Difference between success, ikinyuranyo kiri hagati y'insinzi n'insinzwi kiri hagati n'ibyo duhitamo mu masaha 28 y'umunsi wacu. Yes, ni ukuvuga ngo rezilita yo kugera ku kintu cyangwa kutakigeraho biri mu byo dukora, mu mahitamo tugira muri aya masaha 28. Amasaha 28 urumva ni umunsi wose. No, nimba ejo wifuza gutsinda cyangwa hari icyo wifuza kugeraho ejo, biraba rezilita cyangwa biraturuka mu myanzuro wafashe uyu munsi. Ntabwo iri gaburiya kugera ku kintu cyangwa kugera ku nsinzi ari ibintu byikora. Bisaba kuba wateguye, kuba watekereje, wafashe imyanzuro ubona ko koko ikwiriye cyangwa iboneye, byakwanga ukanagisha n'inama ariko mu rwego rwo gutegura insinzi cyangwa ejo hazaza kugera ku kintu. Amagambo make ni ukuvuga ngo insinzi cyangwa se ibyo ugeraho byaba ibyiza cyangwa se bibi, ni wowe uba wabihisemo masaha 28 nyine y'umunsi. Uvuga ngo niba ushaka kugera ku bintu byiza urabiharanira ukabikorera mu masaha 28 ufite. Niba udashaka kugira icyo ubitekerezaho nyine, iyo ni fail ya mbere ugize, ariko iyo ukomeje utrying ntekereza ko nk'uko twabivugaga ejo aribwo birangire n'ubundi ubaye successful cyangwa sutsinze. Yes, ugeze ku cyo wifuzaga cyangwa ugeze ku ntego wari wihaye kuzaba ugezeho. Niyo cut of the day twari tubafite uyu munsi. Nyaboneka muri ayo masaha 28 ufite, gerageza gufata imyanzuro iboneye cyangwa ikwiriye, ibukwiriye n'intego ufite cyangwa n'urugendo wifuza kugeraho. Ubutumwa bwa chap chap. Tumwe bwa chap chap uyu nguyu yageze ati hello Ivan na Jacobine, turabakurikiye kabisa, ni mugenda mudusigiremo bazaya ya Fizzo weekend nziza. Bazaya big Fizzo kiririmbo kamaze neza kubera ko rero masaha yatwirukankanye. Yes, ubu ni gice. Yeah. Ubundi butumwa tubureke. Yes, reka ubundi butumwa tuze. Nziza, reka n'abandi tukomeze tuyitangirane duhite tujya kuri iyi nkuru ku munsi w'ejo mbere yuko duhamagara. Munsi w'ejo hari ikintu. Hari ikintu cyasohotse cyagiye hanze. Ni ikintu gikomeye.
Kuko nabonye ibaze ejo twahoze tubivuga turuvuga ngo umunsi ushobora kugera yagize views nyinshi kandi koko niko byagenze kuko kugeza ubu ngubu indirimbo cyashya ya Melody yarayisohotse kugeza ubu imaze kugera views zirenga 140,000 ni views nyinshi ariko zigikeneye n'ubundi mwebwe abanyarwanda ndetse n'abantu bakunda umuziki muri rusange kuko indirimbo ni indirimbo nziza ariko biranemeye no gukomentinga kuri comments n'amavu aba umwanya wa comments kuko rero byagenze gutya none turifuza ko byagenda gutya na gutya yes mukamubwira uko bimeze niyo mpamvu ku murongo wa telefone murabizwe ejo tutashoboye kumubona ariko uyu munsi ku murongo wa telefone turi kumwe na Bruce Melody. Melody waramutse neza? Yego, nitwa Ivan, nkaba ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobin, turi mu kiganiro Show Busy Trend kuri BTN TV. Yego, ku munsi w'ejo wagize utya ubukubise hanze umuzigo wari umaze igihe uteguza abakunzi bawe. Kugeza ubu mu masaha 24 imaze kurebwa n'abantu barenga 140,000. Iyi ndirimbo ubundi ujya kuyisohora ibi bintu wari ubyiteze? Iyo umuntu agiye gusohora indirimbo aba yiteze ko bishoboka n'ibyo ari byo byose. Rero iyo ugiye gusohora indirimbo nta kintu wishyiramo ngo uvuge ngo iki nicyo kizaba kuko ntabwo uzi icyo indirimbo ishobora kukugezaho cyangwa icyo ishobora gukora cyane cyane umuntu nkanjye nyine umaze gusohora indirimbo nyinshi abantu bazakira mu buryo butandukanye rero ntabwo nigeze nitegura mu buryo ngo bizagenda gutya ndayisohora gusa nanjye ngategereza nk'abandi yes byagutwaye imbaraga zingana gute kugira ngo iyi ndirimbo ijye hanze Melody ni ibisanzwe nako n'ubundi nkora izindi indirimbo ziragora ntabwo navuga ko ari ibintu byari byoroshye ni akazi nyine gasaba ingufu no kubikunda kugira ngo gakorwe karangire hanyuma Bruce njye ndakubaza impamvu y'izina Caterpillar kubera iki wayise Caterpillar amazina rero y'indirimbo biterwa n'ibintu byinshi kuba ari ijambo ubwaryo rifatitse ni icya mbere no kuba rijyamo hari ukuntu nyine rivuga ukumva birajyamo neza muri Caterpillar n'ubusobanuro bwaryo ntabwo ari ikintu cyorohera buri muntu guhita yumva nshatse kuvuga icy'uko habaho Caterpillar hari udukoko twitwa Caterpillar hanyuma habaho n'ibimodoka bya Caterpillar rero ku muntu uri kubyumva yihitiramo icyo ashaka kumva akaba ari cyo yumva ubwo wakumva imodoka wakumva igikoko yego Melody ubushize wigeze gukora indirimbo ushyiramo uvugamo ritiko baraclaiminga gusa igihe hari n'uko byarangiye amahoro uyu munsi wongeye kugaruramo ritiko ubu ntabwo ari nko kugira ngo ubashimishe kuko ubushize batabyakiriye neza oya ni mu ruhande rw'akazi kanje kugira ngo indirimbo irangise neza icya kabiri nabo turabivugana ntabwo ari ibintu umuntu akora gutyo gusa ntabwo ari ibintu nakoze gutyo hari ubwumvikane buri hagati yacu yego mu ndirimbo eshatu wari wateguje abakunzi bawe basaba ko bahitamo uwanje Caterpillar harakurikiraho iyihe ibyikurikiraho wenda turabimenya nyuma ibya Caterpillar bisa n'ibyo mu nzira kuko ntabwo nahita ntekereza ko ndihe mbikurikiraho indi itaruzuza n'iminsi ibiri ndamenyeza gukurikira byibura imaze nk'icyumweru cyangwa bibiri hanyuma wari utubwiye ko iyo wakoze indirimbo uba witeguye nyine ko ibintu bishoboka kandi uba wakoze ibintu byiza feedback ya mbere wakiriye ukimara gushyira hanze iyi ndirimbo yari imeze hari abantu bayisohoye tabizi sinzi bari bayikuye basohoraho uduce duto mbonaho amakomenti avuga ngo iyi nta ndirimbo irimo niyo feedback ya mbere navuga ko nabonye ariko nari mbizi ko abantu babivuze batumvise neza indirimbo bambise agace na pirikodinze nyine ivuga nabi ntabwo nari kubarenganya gusa kugeza ubu abantu bose barimo kuyibona neza
Yes. Hanyuma ntabwo mu minsi wari ukunze gukorana na Meddy Saleh wamutekereje ute muri iyi ndirimbo? Dusanzwe dukorana Meddy niwe wakoze Ikinyafu, niwe wakoze Bado. Dusanzwe dukorana n'ubundi ntabwo ari bishyashya. Yes, hanyuma comment imwe wabwira abakunzi bawe n'abagukurikiye none aha kuri BTN. Bakomeze bashyigikira umuziki w'Abanyarwanda, badukunde ko turi ababo natwe turabakunda, tuzajya tubaha indirimbo nziza buri gihe. Yes, urakoze cyane Melody, kandi ukomeze ugire ibihe byiza, ariko tunaboneraho kugutumira mu cyumweru gitaha iyi ndirimbo abakunzi bawe bakeneye kubona urimo urayi-introducing hano kuri BTN Live. Hamwe n'Imana nyine n'umwanya, kubera ko turapanga n'Imana ikadufasha gupanga ibindi. Yego, mbaye mpari nta cyambuza kuza kuko ni mu rugo. Yego, urakoze cyane, ukomeze ugire weekend nziza. Urakoze cyane. Yes. Ubwo mwabyumvishe yari Bruce Melody, twari turimo kuvugana. Comment ya mbere yumvise kuri iyi ndirimbo mwayumvise, ngiyo nta ndirimbo irimo. You guys, iyi ndirimbo njyewe nabonye ari indirimbo nziza kuri Bruce, shout out to you. Yes. Hanyuma n'abakunzi ba Bruce Melody hari abejo twavugana ati mbega mbega indirimbo. Avuga ati hari ukuntu ibaza ariko bosi wawe ujyanye n'umwana ugasanga bosi wawe niwe papa. Avuga we. Yes, urumva hagiye havugwa ibintu bitandukanye kuri indirimbo, ariko ikigaragara cyo ni uko ari indirimbo nziza yanakiriwe neza kandi yanakunzwe, cyerekana ko ari nziza nuko abantu benshi bakomeza kwisharinga, hanyuma views zikakomeza zikiyongera. Yego, nta byinshi dufite twayivugaho mwabyiyumviye mwese, ahubwo reka tuhite dukomereza ku yindi nkuru ikurikira kuko n'amasaha nayo aba ari kugenda. Ku munsi w'ejo, ku mugoroba w'ejo, nibwo hasojwe irushanwa rya Miss Global Beauty Rwanda. Twavuganye n'umuyobozi waryo hano, mwarabyumvise uko gahunda zose zari zimeze. Hari hategerejwe gutangwa amakamba ku ba Miss batandatu ndetse n'ibisonga bine. Abo bari bataramenyekana nubwo bose nyine bagombaga kuba bari muri iyo delegasiyo izagenda ihagararira igihugu cyacu cy'u Rwanda mu marushanwa atandukanye y'ubwiza ku isi. Yego. Rero ejo niho haje kugaragara aba Miss batandatu ndetse n'ibisonga bine. N'ibisonga bine. Impamvu batoye batandatu mwarayumvise nk'uko umuyobozi wabo yarabivuze, ibi birori byo gutora byo kwambika abakobwa amakamba byabereye kuri Canal Olympia hari irebero nk'uko muri kubibona ku mafoto. Hanyuma abakobwa batandatu bambitswe amakamba, reka babasomere, ariko ku buryo burambuye mushobora kujya kuri website yacu ariyo y3btn.rw mugasoma inkuru irambuye, mukabona n'andi mafoto y'uko ibikorwa cyari kimeze. Reba amazina yabo ngabo, ushobora kumenya nimero bari bambaye, hari umuntu utora cyangwa se akaba yarabonye ariko akibaza ngo wa wundi natwe yari yambaye nimero zingahe se yegukanye ikamba. Rero igisubizo nta kundi ni ukunyarukira kuri website, kujya kuri website ya BTN. Ariko reka tubanyuriremo vuba vuba. Witwa Stella Matutina niwe wambitswe ikamba rya Miss Tourism World Rwanda. Ubwo azaserukira u Rwanda mu Bushinwa, kuko murabizi ko aya marushanwa n'ubundi yari agamije gutoranya abakobwa bazaserukira u Rwanda mu marushanwa agiye atandukanye. Rero witwa Stella Matutina yabaye Miss Tourism Rwanda, akazaserukira u Rwanda mu Bushinwa. Witwa Clementine Uwimana yabaye Miss Glam World Rwanda, akazaserukira u Rwanda mu Buhinde. Uwitwa Rutayisire Umutesi Cynthia yabaye Miss Tourism Global Rwanda. Hari Miss Tourism Global Rwanda, hakaba na Miss Tourism Rwanda. Uyu Rutayisire ni Miss Tourism Global Rwanda, akazaserukira u Rwanda muri Thailand. Witwa Dorine McQueen yabaye Miss Glamour Face World, akazaserukira u Rwanda muri Vietnam. Witwa Gasigara Uwicyeza Landrine yabaye Miss Golden Rwanda, akazaserukira u Rwanda muri Turkey.
cyangwa muri Turukiya uwitwa Irera Queen Isabel we yabaye Miss World Top Model akazaserukira u Rwanda mu gihugu cy'Ubutaliyani. Urumva ko ni byiza kuko bose byibuze bagiye gutorwa bamaze no kubona amarushanwa bazitabira ku rwego mpuzamahanga. Igisigaye ni ukwitegura, gutangira kwitegura ubundi bakazaserukira igihugu neza. Natwe icyo dusabwa ni ukuzabashyigikira kuko hari bazaba bagiyeyo nk'abanyarwanda ntabwo bazabahagarariye u Rwanda. Yego, bazaba bagiye bahagarariye u Rwanda ntabwo bazaba bagiye bihagarariye ku giti cyabo cyabahagararira amazina yabo. Niyo mpamvu rero kubashyigikira natwe ni umukoro cyangwa ni inshingano zacu. Yes, tuvuye kuri iyi nkuru ya Miss Global Beauty Rwanda, reka tuhite dukomereza ku nkuru nababwiye uyu mutipe yitwa Rumaga. Junior Rumaga ni umwe mu basizi beza u Rwanda rufite. Yego, nigeze kubona interviewe ari kugira icyo asaba abanyarwanda n'abandi basizi. Yaravuze ati mwa basizi mwe nimuze dukore kuko ntabwo tuzahora tuvuga ngo umuco waracitse, kandi n'ababizi cyangwa se ababishoboye iyo mpano Imana yaguhaye wakayikoresheje kugira ngo umuco udacika. Hari ibisigo byinshi biri mu mitwe yanyu, ariko nidukorera hamwe ibintu nyine umuco wacu zaguka n'abavuka ubu ngubu bazawumenya. Yego, kuri uyu munsi ni ku munsi w'ejo nibwo yashyize hanze igisigo gishyashya akita aya basore. Uyu iki gisigo kiri kuri YouTube channel y'uyu musore mu by'ukuri kimeze neza, kirimo imitoma myinshi. Ku murongo wa telefone turi kumwe n'umusizi Rumaga, Junior Rumaga, waramutse neza. Yego, nitwa Ivan, ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobine, turi mu kiganiro show Busy Trend kuri BTN TV. Ni mamo. Uraza kwihanganira Ivan, ntabwo azi ikinyarwanda cyuzuye neza. Jacobine, ndiho rwose. Banza ariko ubwire Jacobine kuri ya mitoma numvise ba. Ntakibagutwara n'ubundi icyo gihe kizaza iteke mubonye Jacobine nishinze icyaha, ariko kandi nkicinye icyara kimwe icyo ngiye gukora marayika muri BTN nka mukiri wanjye nisenga rutari kure yataba televiziyo ni hana biraziye ndabajya ndabimbage nacine muzika avuga ko ari ijwi baburinda atabura uko ndirimbye mbona ashaka kumubita udupfunsi mu gituza ngo nimba rwose ibyo si ibintu byanjye gusa iteke mubonye mu maso mbona ashaka guseka ko yanyuma. Barayikura mukura muri BTN karabaye. Urasobanura hanyuma ibyo tuzisobanura. Rumaga, ejo twabonye ushyira hanze igisigo ay'abasore, bikubitana n'ikindi kiganiro nabonaga cyavugaga ngo ku basore babanza gusaba kubaza abakobwa niba bibana kugira ngo babasure. Ngusure. Ibyo bintu byombi kuki abasore uri kubibasira bimeze gute? Ntagari ukubibasira uko biri kose buryo umuhanzi akanda haribwa. Nanditse abasore mu rwego rwo kugira ngo ndwanye ibintu bya mbonja biri gutera hambere kurya ubukundi ntabwo byari ikintu, kuko uburere bw'umusore cyangwa bw'umukobwa bushingira ku cyo azamarira umuryango. Rero iyo wazana ku mukobwa ugasanga yararumurutse cyangwa wafata umusore ukabona yabaye ikiraraso, ntabwo byabaga ikintu cyiza cyo kuba wakwishimira kubaka. Rero ngerageza gukomakoma nibura ngo ngira abugarura hakiri kare, mbereke yuko kuko birashoboka yuko wamugerageza kugera aho yemeye, ariko ntanga inzira ku bakobwa yuko ashobora kuku
kugerageza ukagitsinda bitagira kigarura kabo nawe yanakoresha yuko yikiniraga ariko urya ni nzira nziza yuko umunyarwanda akagashobora kumenya uko guhakana birakunda ntago oya ishingira ku nyugute eshatu gusa ushobora guhakanira umuntu ariko ugatuma nibura utari buzamura atansiyo yiwe ukamakana uburyo bw'ikinyabupfura we nawe mutazakugira hano muhurira yego ha ibintu by'ubusizi ibintu by'ubusizi ntabwo abantu benshi cyangwa urubyiruko rwinshi by'umwihariko ntabwo babyitaho kandi haba harimo ubutumwa ubona ari nk'iki kibu kiri kubura rumaga nuko ndibuka urubyita ibintu niho ikintu cyo cyane kuba bitarahinduka ubuhanzi muri wowe bita bihinduka ibyo bintu nakubwiye ngo uramwihanganira iva kijanura cyangwa kugihiga mu bindi icya mbere babanze bumvika rwanze nk'ubundi wakora gusize bingana n'uwaririmba bingana n'uwakwandika ibitabo bingana ku buryo tujya tumenya ngo iki gisata kirimo abo bantu icyo gihe bigenze gutyo bituma ikintu umenya kugishakira ku bantu biga bazi ko hari uburyo bwo kubabika nk'ibitabo nk'urugero ibyo bita indexing cyangwa kugenda ushyira buri kantu umwanya wako iyo uyu munsi nzi ko ubusizi nshobora kugusanga kwa rumaga ubusizi nzi ko nshobora kugusanga kwa olivier aho hantu nyine n'ubundi ninyoterwa n'ubusizi ndagenda mbubone ariko nibiguma guhinduka ngo bya bintu ngo noneho mbuze mwumve bya bintu bya rumaga nina birenga noneho nkaba nk'abandi baririmba cyangwa nkanandika ibitabo birahinduka bya bintu tubanze tubihereze inyito yabyo tubihereze akitu bihinduka ubusizi nibimara kugira umujyo icyo gisigaye ni uguhozaho kubabikora kumenya akamenyerewe ntagahura ngo ntugire ngo n'izi ndirimbo zose uyu munsi duharara ntabwo ariko byahoze lockdown yaraje igira iby'ubura noneho na bimwe twavuga ngo twabibonaga imbona nk'ubone tugiye tunyoterwa no kubibona kuko byenda kutugeraho urumva rero igikomeye ni ukugira ngo twebwe tubanze twumve ko ubusizi buriho hakiyongera no gukora cyane kw'abasizi uko guhozaho kwabo niko kuzagenda gutuma umuntu agwiza abantu urumva nk'abantu wenda nakuye kuye abasore abona akuye ku ivanjiri abona akuye ku mugore si umuntu abona abo bose bagenda baza kubera yuko yabo nkeneye umuntu aravuga abantu ndahamerera imizi ntabwo nzigera mpamvu hanyuma kuri uyu munsi hari umuntu ushobora kuba akurikiye BTN TV turi mu gusoza akaba ari umusizi ariko akaba ari kwitinya cyangwa akabona ntacyo bimaze bahe nk'ubuhamya bw'umusizi cyangwa se inshingano z'umusizi ku muco nyarwanda ntekereza yuko ubundi ngo ntawe uri barampa aribonye hari nayo mpamvu ikimbajije ukwitinyuka burya niko gushobora ushobora guhinga iwanyu mu rugo ukizihira abantu bakwegereye bikarenga urugo bikajya mu muryango burya iyo umaze gufata umuryango igihugu kiba ari aho uko igihugu gihera mu muryango nuko rero babanze bitunge bitinyuka abasizi babikora bumve yuko nabo bashobora kuza bakongera itafari ku biri gukorwa cyangwa nabo bakabagiduka umusingi ku kindi kintu yego nicyo kintu gikomeye numva nakwifuza ku basizi ikindi nkifuza imbaraga z'abanyarwanda n'abandi bakunda ubusizi muri rusange kugira ngo nibura nakamwe gashibutse tukabona tukavumbize kugira ngo kabashe gukura yego rumaga turaza gushaka umwanya uhagije kuko ndumva ufite package nini dukwiye gusangira nk'abantu duhuje umuco ariko twemerere tube dusohora ducumbikiye ahangaha hanyuma turaza kuvugana mu gikari uburyo ugomba kuza tukaganira byimbitse kuko ndi kumva hari ukuntu ufite amagambo abantu burya abo turimo nkunda kuvuga ubundi umuntu yikinira burya mwitaba ntakina uko biri kose byagorana kugira ngo ahantu habe hari ikiringo ntuhambone bantumiye yego nibuntumaho muri iki ndabujya nzabitaho abanyarwanda ntakina ntacyo bitwaye ariko ndananyuzwe cyane yego ariko kandi namwe ndeke kubisimbitfudika ariko ni byiza yuko muzajya mufata umwanya nibura ku bisigo byasohotse ikindi kibari cya rumaga cyangwa icy'undi nibura nabyo mu bikine kugira ngo rubanda niba babashe no kubibona kuri izo nkuta muba mukoreraho ni ikintu kigenda kizamura iki gice cy'ubugeni mu bindi
Yego, urakoze cyane Rumaga, ukomeze ugire ibihe byiza by'umwihariko na weekend nziza. Amahoro y'Imana abane namwe n'Imana. Yego. Eh, man, tipe bo. Amubaza nti iyi mitoma yose bisaba bitabite ariko. Akuyo abyoroshye. Ugatuza ubundi ukumva ku Kinyarwanda ururimi IR ni kimwe mu seburiya mu kitwa avuga ni rumwe mu rufunguzo rukomeye rw'umuco wacu cyangwa se iyo duhuriyeho nyine n'ubundi no mu ndirimbo y'igihugu tubayiza igihugu turabivuga. Yes, hanyuma reka turebere ahamwe ahagakuru uhite unyuza amaso mu butumwa kuko ndabona n'iminota iri kutijyana ku munsi w'ejo nibwo ibitaramo bya iwacu na muzika biri butangire ku ikubitiro. Umuhanzi wa mbere twamaze kubona afishe yuko azaririmba ni uwitwa Platini P. Guhera ku isaha ya saa yine n'igice nibwo ibitaramo bizaba bitangiye. Tuzarya show tureba Zayende tureba. Yes, Platini P. Ubwo abandi bahanzi nabo tuzagenda tubamenya tubaha update uko bimeze. Hanyuma dusoreze hakurya y'u Rwanda. Umuhanzi Diamond Platinumz niwe uyoboye urutonde rw'abanyamuziki bose kuri uyu mugabane kuri YouTube. Ni ukuvuga ngo YouTube channel ya Diamond muri kubibona. Uru ni urutonde rwashyizwe hanze na YouTube mu bahanzi bose ku mugabane wa Afrika. Ku mugabane wa Afrika Diamond ni uzi imbere ku rubuga rwa YouTube. Ibintu byose yashyizeho kuva yatangira kurukoresha bimaze kurebwa inshuro miliyari imwe na miliyoni 425 n'ibihumbi 973,985. Izo nta wundi muhanzi muri Afrika urageza byibuze kuri miliyari. None urabona agiye kuza miliyari n'igice ariko nawe azaba yagiye already. Yego, uri hafi ni Burna Boy. Ku mwanya wa kabiri amaze kurebwa inshuro miliyoni 915, hagakurikiraho Davido umaze kurebwa inshuro miliyoni 900. Nigeria itiza hejuru cyane kozi muri top 5 muri top 10 harimo Nigeria umwe ngo Tanzania uyongera kugaruka ku mwanya wa karindwi. Yego, ariwe Harmonize nubwo afatwa twajyaga tuvuga ngo ufatwa nk'umuntu ukomeye ni no twajyaga nyuma ya Diamond ubundi abantu bavugaga Alikiba. Ariko urabona ko Harmonize yamukubise inshuro Alikiba no kuvuga ngo ari no ku mwanya wa 15. Ariko mwanya wa 15 nguko uko bakurikirana ibi bintu ni ibintu bitangaje kuko urabona Davido niwe usa nkaho watumye Diamond shining. None uyu munsi Davido ari ku mwanya wa gatatu, Diamond ari ku mwanya wa mbere. Uzi ko arusha n'abanyarwanda kuri uru rutonde muri 20 ba mbere. Nta munyarwanda ugaragaraho, nta muhanzi wo mu Rwanda ugaragaraho. Yes, ngayo nguko uko bimeze rwo n'urutonde rurerure ariko byibuze tuberetse 20 babanza. Urabona ko twigendereza n'iminota yaducitse ubayoboye. Hanyuma ati waramutse neza Iva, murakaza neza nijwaeze hani kabuye twari tubakumbuye asante sana. Ubutumwa bundi bwihuse kugira ngo duhite dusoza. Morning ni Brigitte Inyamirambo, ndakunda cyane, mbakurikiye 5/5. Urakoze cyane Brigitte. Tumeze mute bantu banjye, ndari mbakumbuye cyane ni Pasi Gahanga. Mwiriwe Ivana Jacobine ni Fiete mu Ruhango, ndabakunda cyane. Ivana natwe turakwemera cyane. Ubutumwa naho bugarukiye. Ubutumwa naho bugarukiye. Reka turebe kuri Facebook abantu baba badukurikiye. Abantu baba badukurikiye kuri Facebook witwa ADPR Claudine, uyu ni umukebana. Yego, yagize ati Nyamagabe turabakurikiye 5/5 turabemera. Witwa Willy Lilwine yagize ati hey mumeze mute? Ngo ni Willy ku Gisozi, ndabakunda, duha amakuru ya Ariella Ways, ejo twaraye kubwiye Ariella. Witwa ADPR Anna Inyamata turi kumwe 5/5 kandi turabakunda. Witwa Ntakiruta Imana ati i Bujumbura turi kumwe, oh people buja. Turabemera cyane. Witwa Sengimana Jean Bosco yagize ati turi kumwe Inyaruteja mu Kabakene Bataramu. Yego, yego, ubutumwa kuri Facebook bwari ubwo ngubwo. Hanyuma ndatekereza ko ari ukubashimira kuko amasaha yo yagiye. Dushimiye abantu mwese mwabanye natwe, dushimiye abahanzi ba
twitabye Bruce Melody ndetse na Rumaga umusizi dushimira abantu bense mwaduhamagaye nubwo tuta tutabitabye n'abamwese mwadukurikiye abadukuriye guciye kuva ku iki cyumweru gitangira kugeza kuri uyu munsi wo ku wa gatanu ebwana muri abantu bakadasohoka abantu b'abataramu bamubonye umuntu witwa wa Jaya Craig nawe hariya yes dushimire Kapo Irene wakoze cyane kuri technique na Jeff ndetse n'uwitwa Clovis Murego mukomeze muryo herwe n'ibiganiro bya BTN TV mugire weekend nziza nge tuzasubira ku munsi wejo ku isaha ya saa 8 muri amamara shota twiyamamarira wondi njyewe naho ku munsi w'uyu munsi n'ubundi ku mugoroba dufite sho the play ku isaha ya saa 11 kugeza ku isaha ya 12 ciao